Ok, babe. Okay, hey guys, welcome back to the channel. This is Chris Hosa, and this is I just couldn't grab Miss Mummy not that in there. Welcome to the channel. Nimbri Mushasha, come in. Ukabutara kanda subscribe. Umva, wetura kwiga uyu. Anyways, uyu munsi haje video ndakeka ko mwategereje igihe kirekire. Uyu munsi turayibazaniye kuko ntabwo nari kwikora ngenyine nari nkeneye uyu muntu wa kabiri. So, tudatinze nigeze gucishaho video kuri Instagram no kuyandi ma social medias yanjye mbabwira ati nimba mufite ibibazo mushaka kubaza babe mu binyoherereze mwarabinyohereje muri benshi rero babe ngo ni wowe ugiye kuvuga ngenda bazi ibibazo sibyo. So first of all igira abantu ntabwo mubyo babajije nayo birimo ntabwo wajya uza kongera kubaza ngo witwa nde ntabwo bakoresheje uko witwa bazi ko witwa babe. Ok, nitwa Hirana Krema. Ok so uyu muntu yitwa Hirana Krema. Ok, ikibazo abenshi ndashaka gushimira n'abataragize ibibazo babaza batwerekaga urukundo babe, abantu benshi batweretse urukundo. So thank you guys. So, ikibazo cya mbere. I want to ask him what advice can he give to young people who want to make it in life. Niyihe turakora ivideo mu Kinyarwanda nubwo ibibazo bimwe na bimwe biri mu Cyongereza cyangwa mu zindi ndimi. Nkumbaza impamvu abantu bakeka ko uzobereye mu buzima, mbe barashaka kugira inama ngo urubyiruko gira inama urubyiruko muri ubu buzima mu buzima bwa buri munsi. In general, cyangwa urugero sinzi muri uyu mwaka se simbizi. Icyo nagira inama abajene ubwo wenda tuvuge par exemple duhereye nko ku bahungu cyangwa se urubyiruko muri rusange, nuko ubuzima ntabwo bworoshye, ibintu birakomeye hirya no hino, ibumoso, hasi no hejuru. Ariko ikosa rya mbere ni guterera ubutabwamo ikinyarwanda neza kugira ngo wenda bose babyumve. Ikosa rya mbere ni ukurekura, tugomba kwizirika kugeza igihe tugize aho tugera. Iyo utabeshya, iyo utiba, iyo utaroga, iyo utica, ibyo ukora byose biri mu nzira nziza birangira ubigezeho. Kuki se wari wabanje kuvuga ngo bahunga abakobwa bo urashaka kubabwira iki? Nabo ntibibabereba byose muri rusange urumva n'abantu haje uburingane. Ok, reka njye ku kindi kibazo uyu muntu yabajije. Yabajije ibibazo bibiri. Icya kabiri, muzabyara ryari kuko your duo ifite umwana, imigisha n'urukundo byakwibuka byakwibukana kwa Mbiya. Anyways, uzi gusoma? Ntabwo nzi gusoma igiswahili. Avuze ngo iki? Ngo ni mubyara. Ikibazo cya kabiri, muzabyara ryari kuko your duo cyangwa twembi dufite umwana, imigisha n'urukundo byakwibuka byakwikuba, sorry, na kwambiye byakwikuba. Nande ninde wabikuba, twembe cyangwa umwana wabikuba? Ndacyaka umwana agomba kuza deja ahantu hari ibyishimo. Voilà. En fait ni hari ukuntu abantu batekereza ko umwana hari icyo hari hora akina muri couple. No, umwana ni umwana ku giti cye. Kugira ngo aze ku isi, njye ndibaza natekereza navuga ngo kugira ngo ujye ku isi ubeho, nuko ababyeyi baba baba baragutekerereje bakavuga bati uyu nguyu ubuzima bwe bugomba kubaho gutya. Nubwo abenshi tuvuka atari ko bimeze, ariko njye numva byaba biri different ukabyara umwana uzi kuzamufata en charge kugeza igihe ubuzima bwe
burangire niko mbyita ngiye niko nabyita kuko umuzana atabigusabye warangiza ukamushyira ku isi bihawe bitamutse bitagenze neza ugasanga atangiye gusufura nanone wumva hari abantu benshi nzi neza ntekereza kandi nanjye ndimo umuntu agera momo muri momo imwe akavuga ati gundi navukiye iki rero icyo kibazo wirinda iyo ukibajije wirinda ku mwana wawe nawe yazakira okay nukuvuga urakoze cyane kubwiye umigisha ariko no pressure mukubyara ariko urakoze cyane kubwo umugisha undi nawe yaravuze ngo turashaka umwuzukuru ubwo ndacyaka ku icyo kibazo nawe ubwo yabyumvise hari wavuze ngo ese azakora siporo ubuzima bwe bwose cyangwa hari aho ashaka kuzageza akarekera first of all ubundi mbere gutangira ibyo byose siporo ikora ubuzima bwose siporo ikora ubuzima bwose umuntu ubishoboye ashobora kubikora ubuzima bwose kuki atabikora hanyuma ikindi nanone ni uko umuri muntu wese mu buzima bwe agira bafite umupango bashobora kuba ati ndi gukora ibi kubera impamvu yego ndavuga ko ngiye mbikora cyane ariko impamvu mbikora cyane ni uko nanjye nta ubwo hari iyo mpamvu nyine ibiri none si iyo mpamvu nuyigeraho uzarekera nicyo washaka uzarekera uzarekera ari uko washaje ubwo ni urukundo rwa siporo bati siporo ni ingenzi mu buzima waba ufite objective cyangwa se utayifite kugira ngo ariko ndakeka ko bari gushaka kuvuga ngo iriya siporo yawe nyine ya musculation iri fort iremereye hari abakora siporo nyine nkange ugenda gatatu mu cyumweru nkiruka cyangwa nkagira iki ese wowe uzagera aho ugabanye ureke gukora biriya byose byo guterura bizamo ko ubizamo n'imbaraga rega nta n'ubu ngubu ntabwo biza buri munsi na fox yuri en forme nyine ukora ibishimishije ariko bitari en forme biterwa n'umunsi uko wagenze cyangwa se n'uko imbaraga zingana ariko ngenda nsaza ni nako nzagenda nkora bikeya cyangwa se nkareba ibindi bijyanye n'icyo gihe nzaba ndimo ariko byose biri muri mu ndakeka ko atazapfa arekeye ndakeka ko ari cyo gisubizo intego aha intego ye ni iyihe mu gukora umubiri kuriya ameze ese hari aho azagera akarekera ahangaha babwira intego yawe bavuze ko ihari intego irahari ariko nkavuga se ikaguma cyane ibi soto ko atari ibintu byanjye nyine namwe bibareba nkabasha kuba nayo kwirinda kugira icyo nabivugaho cyinshi cyane kubera ko atari nanjye gusa ntabwo wavugira abandi se kuko ndakeka ko hari ibibazo byinshi bijyanye na aba workouts biza kuzamo okay paul mama nk'intego navuga dufite ni gukora amakompetition gukora kumenyekanisha nyine ibanga cyangwa se ubumenyi byihishe muri siporo dukora kuko ntabwo ari uguterura gusa hanyuma ni bimwe muri ibyo kugira ngo n'abana b'iwacu twaje kurahura kugira ngo tujye kurahuza okay urakoze hey byamutwaye igihe byamutwaye igihe kingana gute kugira ngo abe fit gutyo iyi fitness ufite ubu ngubu hashize igihe kingana iki uyikorera ntabwo niba mvuga itariki neza ariko ndibuka ko natangiye muri 2011 natangiye muri 2011 ntangira niyentrena ndabyibuka neza byabaga ari 4 ku munsi mu cyumweru hanyuma byatangiye gukomera neza birakomera bifata indi ntera muri 2013 kuva 2013 kugeza ubu ni misiyo yo kwiyahura kwa muri gym okay does he speak Kinyarwanda ese uvuga ikinyarwanda ariko ukeka ko ari iki kintu gituma abantu benshi bakeka ko utari umunyarwanda kuko kugeza n'ubu abantu bakeka ko utari umunyarwanda kuba atanze ni ibintu reka nkubwire impamvu ni ukubera kuko abantu benshi sorry guys but I think ni ukubera ko iyi siporo cyangwa yakugize umuntu physically
mu Rwanda ntabwo bateka ko ibi bishoboka niyo mpamvu bagomba kumenya ko ibi bishoboka nawe wabigeraho wakuba ku mubiri ukangana ukaba umusore nka babandi ureba ku mafilme ya action cyangwa kuri televiziyo ba Dwayne Johnson ba whatever waba nkabo ariko babumva ko umunyarwanda atakuba ku mubiri so mugomba kumenya ko bishoboka kandi bose baze bakubaza uko babigenza ndabona batinye kuvuga amabanga yawe nibyo ko ni ibintu bi ntabwo byoroshye umva nibyo bimaze imyaka 9 okay nizi njuga yaguteye zikagufata njuga hari yumva ni iki ni mi story cyangwa no ndateko ari nka umuti wa maeto kugira ngo njyango mpfire Harohani? Ndabizi se mbwira hari ibanga wakoresheje kugira ngo nyine nemere ukoresheje ukuri abaye uwo ndi we nanga kwihisha inyuma y'uwo ntari we hanyuma njyana ubusa nari mfite barabwakira ntabwo bwari ubusa dime okay we ndakeka ko n'ubwa mbere mu buzima nari mbonye umusore I'm sorry. No, bya hoteli idahari ugasanga nyine wambaye ubusa vumye yuko ubu wari ibyo ari byo byose ibyo ukora byose ukaba ugomba kubaho ugukunda akagukunda ukangwa nawe ukakakwanga ntacyo bindi true preach okay kuki atavuga English kubera ko ntacyo ni nk'uko wambaza ngo kuki utavuga igiswahili ndacyako nanjye ntigeze mba mu bihugu indimi zose ntabwo abantu bagomba muri sansi yo kuzimenya no hari n'ababibamo batabizoberewe mu bintu bisanzwe aterura ibiro bingahe nibyo nabivuze hari bifite amabanga menshi hari biterwa na periode biterwa n'igihe hari igihe nyine uba ufite imbaraga ubumva ufite ingufu cyangwa se hari igihe uba uri ku mirire igupermeta guterura ibiro byinshi nanone kuko iyo mirire iguha imbaraga ariko hari n'igihe uri ku mirire itaguha imbaraga ituma ibiro ntacyo byamara kuri wowe ahubwo ugomba gukora karite rero byose biterwa n'ibyo ari byo biterwa n'icyo ushaka cyangwa se n'ibyo uri none urugero ndacyaka ko iyo wabuze ngo uterura ni hari uri gukora squat cyangwa ni hari uri pas importe iyo ndi muri seshe simbara squat ahubwo mbara simbara ibiro ahubwo mbara inshuro urugero naba ndi muri prise de masse niho mbara ibiro wenda none se nk'ibiro byinshi waba warateruye ni ibihe beta sindarenza 200 murarenza 200 okay ota 200 ubu ufite ijana hano na hano ijana okay when are you planning to get married babe ubukwe ni ryari frère nimba n'umugi no nibyo n'ubundi twavuze hirya inyuma ku bijyanye n'umwana none ubukwe biterwa na none n'uwo ari we bigaterwa na none n'icyo wowe uganira n'uwo ari we nde umugeni wowe uri we bigaterwa na none n'icyo uganira n'uwo mubana
bigaterwa na objectif mufite imbere. Eri urebye ubukwe ubukundi mu Kinyarwanda kiza byitwa ibirori nimba ntibeshye. Ibirori égal de temps. Na no kuba gutanga kwishyura. Uko kwishyura nako kuri initure mu gihe hari ibindi bintu akagombye kuba wakora kandi nanone umuntu ashobora kuza ukamugaburira akagenda yishimye wakoze ubwo wagiye wasinye ariko byose bibera mu mutima iyo wamaze gusinya mu mutima ibindi bikora ruko ubushobozi bwabonetse kandi ukabikora neza nyine kubyifuza wategereje bihagije hari ibyo uvuze mu kirimi cy'amahanga ngo initure wenda umuntu ntacyo yumvise ariko hari ntabwo ariko ushobora no kubona n'ubwo bushobozi ariko wanabubyazamo umusaruro wundi wabubaka utari ubukwe hari ibindi bintu byinshi iyo umuntu muzi ko muzabana hari n'ibindi bitari ubukwe biba biringenzi twebwe ese ejo tuzaba turi he ese n'ubwo bukwe buje iyo nzu yaba iri he ese n'uwo mwana aje wamuha iki n'iki yazasaziramo n'iki cyazamutungira cyazamurihira iyo minerval rero ntabwo umuntu ntabwo tugomba kureba hafi ifo no kureba kure ukareba n'ibindi ariko bakora ubukwe nababwira iki good luck urugo ruhire ariko icy'ingenzi nanone ni mu mutima yo nuna gukora ukabukora ufite impamvu kandi igaragara igaragara hari abantu babanza ubukwe mbere yo gukunda cyangwa se kugira ibindi bakora ubukwe ni ikintu kiza nyuma y'ibindi cyane ni inyuma cyane byanazana nyuma yo kubyara na nyuma iyo ni teori yacu ariko hari abandi bafite izindi ariko ubizana imbere ariko ufite ubizana imbere ute imbere gute moi je me demande urumva ntabwo ari byo ngo n'imbere mfana kuko hari limite urumva umugeni utamubonye ntiwabukora comprends ou pas alors la personne kunda nanone mukabukorana ejo ntimwumvikane akagenda ni ya afishe isigara iri vide nasura cyako twebwe ntituzagukoresha sinzi ibyo cyako nyuma tuzahura n'akabazo cyangwa oya peu importe ariko se ubu ngubu tubukoze tuvuge par exemple tumaranye imyaka 10 cyangwa 20 n'ubugi tukaramuka dutandukanye aho bitaniye no gupfa honnêtement ni nde sugurumba hari icyo bagisigaye ngende bona tugiye muri nini ubwo ntacyo urumva ibintu biba twabikoze neza genre twarishimye bihagije on partage hanyuma si tu veux te casser demain vas-y je pense que je veux dire urumva ntacyo mbega tuba twarakoze tuba twarakoze byose donc bavuze bati batandukanye bamaranye imyaka 20 Ok, ntabwo bareba ubukwe ngo bwabaye ejo no ntabwo bwo ngo yasezeranye ejo batandukana uno munsi no bareba igihe amaranye na runaka nibyo ko twabaswara amaranye imyaka 20 ntabwo byoroshye ok firstly ndabakunda muranyura noneho ndagira ngo mbabaze ese buriya mwahuye mute Clement wahuye na Christine gute ni story nari ariko twigeze kubivuga n'undi muri video wasinzi niba hari video twigeze kubivugamo ariko muri make twahuriye mu bibi iwawe apa ni watu mu rugo mu mujyi wanjye nabaga hari y'ikirori njyayo turahura twavugana ariko imitima iravugana turataha nshaka Facebook ye ndayibona ndamwandikira ya imbuga nkoranyambaga mutazajya mu kizi cy'amazi hari igihe uruko waka umuntu nimero ariko mwa muri muri si wakumva bari kuvuga izina ukagata mu mutwe kuko ko ntabwo bigoye c'est plus vite gufata izina kurusha uko wafata nimero noneho warangiza ukagenda wagera iwawe ukajya kuri Facebook nimba ajyanye n'igihe kamembe nubwo adakunda kuyisomaho ubundi ni semaine wayigiyeho au moins une fois akabona message rero agasubiza ukamubwira uti wampaye nimero tukavugana hanyuma rero ubwo mbonye nimero nibwo navuze ibyo ngomba kuvuga
ibyakurikiye n'indi story ndende wenda umuntu azayishakira ikindi gihe ariko nuko twahuye mu Bubiligi we aba mu Faransa njye mba mu Bubiligi uko twabashije kubaka i relationship kugeza uyu munsi nyuma y'imyaka 5 twarahuye ariko ntabwo twase dukundana haciye mu gihe kirekire ariko Imana buryo yashatse gupanga ibintu ibona uburyo Imana ntimukayirenganye ahubwo abantu bashatse gukora ibintu abantu nibyo kuba provoka amahirwe yabo ni wowe ugomba kwibakira amahirwe ukaya plan ukayashaka Imana wa mugani ifasha ubifashije anyways twakomeje nyuma y'ikibazo cya Zawadi Ese abe n'umunyarwanda babe uri umunyarwanda basobanura uko numwe ariko se kuki ndi umunyarwanda n'umunyarwanda kuri mama no kuri papa ahubwo ni nge atanawoze bisoma nawoze bibaza iseko byawe wabibonye kaze mbasa oh my god munse ke urumva Abe, uko amakuba bakazabagarura kamugarura ka kinyamateka cyamateke wa mugari ka kaberege wa mugesera wa muzirankende wo kwa ruhinda rwa kaziga Oh Jesus. Ise kuri 10 n'iki? Umunyarwanda. Ndi umunyarwanda. Muhayi. Kanyarwanda. Ah, no munyarwanda ndacyako mubyumvise afite ibiro bingahe? Nanone nkuko nabivuze ibiro nabyo biterwa. Mhm. Umubiri ni iki? Ni nka eponje. Ushobora kufura none ukwedura se donc umubiri biterwa n'igihe. Niba ngo hari igihe cyo kuma mu Kinyarwanda rimba ariko nabyita murabona aha urugero rwiza igishyimbo iyo ari igitonore kiri kibisi urabona kiraremera kiba kiremereye ngo kijya gihe kiba kiri mu mvura mu gitoshye kiri nuri gifite ubuzima noneho izuba rirava kigakamukamo y'amazi kikuma cyagiye turi kubikubita turi kubihunga munabikubita ariko ntikimenere donc n'umubiri seramenshi ni kimwe rero igishyimbo gishobora kuba ari kibisi gipima amagarama wenda tuvuga ikiro n'urugero je sais pas ariko cyaba cyumye kikapima amagarama 500 ni ukuvuga we ibiro byinshi wagize muri icyo gihe wari ibiro byinshi nagize ni ibiro 104 ubwo mvanga iyo ni prise de masse ni mba ndi kurya ndi kwiyentrena ariko ndi kurya nta kintu cyahatari maze ubwo wasesha wabemera nka cya gishyimbo uri ready yo kujya muri izo competition ufite nka 80 terwa nanone na compete cyangwa se na kategori uri gukora ubwo abashaka kumenya byinshi kuri ibyo bya y'imibiri musculation ubwo mwajya kuri channel abe workouts ndakeka ko ho bajya babiganiraho mu ma detail ubwo nanjye ndayisiga hano afite imyaka ingahe bro nabyo biri mu imyaka 30 Okay, yavukiye he mu Rwanda? Avukiye mu Majaru. Majaru. Okay. Okay, katere nimba ari ibindi bibazo byaje, kitwakireba bwa nyuma kukira dusaba wenda guhaguruka. Ara bona ushaka kureba ngo stock the supreme. Nena kubgi. Ah, esko nta bintu byinshi. Hari umuntu wabashe ikibazo ntumvise neza ngo uzamubaze ku bijyanye ngo na sex dore ko yigenje se bamubwiye ko nyina pawn uwo yibeshye umuntu uyu yibeshye yayobye
Happy Luther Martin. Okay. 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 Ntabwo twumvise neza ikibazo. Ikibazo mfite aza gusha muri wedding dress yari. I mean wedding, by the way, I love you both. Ndakeka ku kibazo cya mariage twagisubije be. Ngo bakeneye kunshira mu gatimba. Natinda nzakishiramo. Ubu ngubu turi muri 2020. Natinda nzajya ku IV, nzatera IV. Nzajya I Paris mushira imbere ya Tour Eiffel. Okay, reka ndenimba nta bindi bibazo bihari. Harabaje ngo wabuze ibiro byawe, harabaje ngo ubeshye ute. Ntabwo ndi muremure cyane, mfite 1.70 metero imwe na 70. Okay. Hari uwabajije ngo se ko abona iryo jambo abe workouts n'ubu ngubu uraryambaye, abe workouts ni iki, bivuze iki? Kuko niyo mutaginzemo ku ma Instagram kuko iri mu ma account ukoresha. Okay, abe ku bantu ba n'abamwe, abe ni izina ryanjye. Navuze ngo nitwa Hirana Clement, ariko nabaye adopte n'umupapa anyita Hirana Clement, ariko papa wanjye wa mbere ambyaye yitabye Imana mfite imyaka 7. Nitwaga Abe Bertin. Abantu benshi bakunda kumbona kuri Facebook nitwa Abe Bertin. Rero nyuma Abe ni nanze ko papa sibangana cyangwa se izina yaguhaye. Izina yampaye sibangana. No, niyo mpamvu twahereye aho dufata nyine Abe workout irazamuka. Abantu bakunda kubibona n'ibyo. N'abantu banze kuri Facebook bazi ko nitwa Abe Bertin. N'abandi banza ahandi ku ma social media ntahira na Clement uhari. Okay, so hagati aho ntabwo uzi icyo abe workout ishatse kuvuga. Rero abe workout nyine bivuze ko ni groupe, ntabwo ndi umwe, ni groupe y'abantu batatu. Icyo dufite ingamba nibyo navuze kare, dufite ibintu byinshi mu mutwe cyangwa se biri muri projet en cours byo gukora. Mwe namwe muzagenda mubibona au fur et à mesure. Harimo n'ama competition nyine natangiye gukora, twatangiye gukora, harimo n'ibindi bintu twatangiye hirya ku ruhande, birimo n'ama complement nyine n'ibirebire, n'ibintu ntasobanura kano kanya hano byafata. N'ibirebire, ariko nimba ushaka kumenya nyine nk'uko nakubwiye bimwe muri ibyo bintu, ndasiga YouTube channel ya Abe Workouts, wanamukurikira kuri Instagram kugira ngo ujye ubona ibiri ibyo Abe Workouts iri gushaka kugeraho, cyane cyane ku umwaka wishe ibintu byinshi, ariko stay tuned, ubikurikirane nimba bigushimisha cyangwa nimba ufite ayo matsiko. Ikindi kintu ngo yibutse ikibazo yasengeri wamusabye muhura bwa mbere, I think ubundi yarayiguhaye, ese iracyahari? Ariko ujya kure. Okay, iyo sengeri irahari ariko ntabwo ari njye wifite, ntabwo ari izina wikundaga wenyine, yari isengeri yari ikunzwe cyane kandi nanjye ubwanjye nanjye mfite ari nk'akado y'umucuruzi pakongo. Jiku yaje kuza gufatwa n'umwana umwe mu bo twatrenanaga icyo gihe arayijyana, kuko na n'ubu njya mbona yambaye. Ariko isengeri yaburiwe irengero n'abantu, ariko irahari nta irambawa ntuka ntabwo iratabwa kandi imaze igihe. Rero imaze imyaka, numva nimaze imyaka 5. Kuba natazi amateka y'iyo sengeri, ubwo mujye kureba video nza gusiga hano, mugende mureba iyo sengeri ikivuze icyo ari cyo. Okay, ndakeka ko nimba ntibeshye ikibazo gisigaye ari cy'uwo muntu washaka kumenya ibyo ufite, ibyo ufata, ese deja ama complément ni iki, ama complément ni iki, ese abantu bazivugaho iki, abantu bakizitinya, ama complément, ama complément, tubwire. Ama complément ni, ama complément ntabwo ari ibiryo, ahubwo yunganira ibiryo, yunganira imirire. Ahubwo abantu benshi bakunda ku ababyita dopage b'iwacu bataramenyera neza, batarasobanukirwa, ariko ntabwo ari dopage, ni ibiryo nako, ni byongera intungamubiri n'amavitamini, harimo bimwe byinshi mubona mugiye kwa muganga iyo warwaye. Rero twebwe muri miswi ntabwo utegereza kugira ngo urware
kugira ngo urwo rugingo cyangwa se icyo kintu muganga akubwire ko gikeneye ubone kugifata. Kubyumva. Ko kwimubira ukikubajije nuko uwo mubiri uri deja en manque y'icyo kintu. Rero donc twese tumufata nta routine bifata mbere. Ibyo bitama ama BCA ajyanye n'umunaniro wafasha ku mubiri kuruhuka. Hari ama poudre nyine agufasha kongera ama proteine mu mubiri. Hari nandi ama general agufasha kongera ama glucides cyangwa se kiho kugira ngo urye toni y'ibiryo kugira ngo uze kwatrapa ya makalori ugomba ku munsi ugasanga ubifite mu ma mu kanini cyangwa se mu magara mu kiyiko cyawe. Donc na aho ngaho mu cyamake we nta nangwa se proteine cyangwa se ibi ama BCA ama omega ama vitamine ama byose ni ibintu umubiri wawe ukenera, umubiri wa buri muntu urabikenera. Ntabwo ugomba kubikora ari uko umuganga abikubwiye, cyane cyane kuko mwebwe wamukora ibintu biri physique bisaba ingufu nyinshi kandi binaryana bitanga na douleur hirya no hino kugira ngo ube motive, kugira ngo ugire ubwo bushake, kugira ngo mbega izo ngufu zigume ziri imbere. Naho ubundi ni ibintu mukora mu biravunanye, nta n'ibintu byinshi ufite muri stock uno munsi malheureusement kubera ikibazo cya confinement. Ariko mu byo nkoresha harimo ibintu byinshi, harimo ibintu byinshi, harimo ama ibyo ngibyo nagiye mvuga. Abashaka kumenya ibyo nkoresha mwakurikira Chris from Nutrition, ni boutique imfashiri i Paris, hanyuma mukareba ibirimo nkoresha ibintu byose bishoboka. Nta limite ukeneye diyete cyangwa se ukeneye ko umuntu yagufasha kugira icyo ugeraho ku mubiri, ko ntabwo nanone ubifatira byose icyarimwe cyangwa se iki, hari ibyo ukeneye, hari n'ibyo udakeneye. Wansanga nyine tukareba ibyo ukeneye hanyuma tukaza kubifatira icyemezo. Okay, so babe, ndagushimira cyane kubwo wafashe umwanya gusubiza ibibazo. Hari ikindi kintu ushaka kuvuga? Naho murukishije ibintu byinshi. Urakoze cyane. Nizere ko iyi video yabashimishije, abantu mwabajije ibibazo, dore ibisubizo ngibyo. Nizere ko mwanyuzwe n'ibisubizo. Ubwo turi kumwe, musiga ibindi bibazo abatarabashije kubaza hano muri comments, ubwo tuzagenda tubibasubiza. Murakoze cyane kuba muri iyi video. Of course, mukande subscribe kuri iyi YouTube channel nimba mushaka kubona byinshi kuri twebwe se cyangwa kuri njyewe cyangwa n'ibindi bitandukanye. Mwajya musiga ibitekerezo by'amavideo mushaka kureba hano hasi, mukambwira yo mukunda kurusha ayandi. I'm here for that. Okay, bon, babe. Murakoze kandi mugire icyumweru cyiza. Bye guys. Okay, we can't do this. Bye.